Tubifuriza kugubwa neza cyane mwese mukurikiye Bingwa News TV. Turi kuwa mbere tariki 22 z'ukwezi kwa kane umwaka wa 2024. Tubaha ikaze mu biganiro byacu. Murasuzwa nanjye Boni Buranga ariko ndi kumwe na Patrick Maisha. Patrick, umeze neza? Bwakeye. Cyumweru gishya gihira. Ya weekend yagenze neza. Burya iyo uri kumwe n'umuryango buri kintu cyose kiba kimeze neza. Biba bikenewe ko uhura n'umuryango ugahura n'abavandimwe. Kandi twizera ko n'abadukurikiye bameze neza, abatameze neza tubabwira tuti mwihangane. Mu isi niko bimera, habamo ibyiza hakabamo ibibi. Ariko byose nyine tugomba kubicamo kandi tukabihagararamo neza. Urumva batameze neza ariko n'umujyi wa Gomorimo abantu barimo barapfa. Kibaza icyo bari kuzira, ukibaza se amaherezo azaba yahe. Ngira ngo ku munsi w'ejo warabyumvise? Narabyumvise. Ibintu bikomeye cyane byabereye hano mu birere. Burya na nijoro ari yabaye ibindi. Ariko ariya masasu narayumvise. Ariya masasu narayumvise mu masaha ya saa saba. Ngira ngo abantu bari hano mu mujyi wa Rubavu benshi barayumvise, ariko ntibasobanukirwa ibyo ari byo. Ntabwo basobanukiwe ibyo ari byo. Na kameramani Alfred yari amari kumpamagara ari i Kigali. Bose noneho ngo ko ibintu bikaze akaguhamagara uri i Kigali, aravuga ati noneho birakazaga ko ndi kumva ari hano imbere y'umuryango. So ntabwo ibintu byari bimeze neza, kuko ejo twarabisobanuye mu kiganiro. Mu by'ukuri management y'abasirikare n'abazarendu mu mujyi wa Goma yabaye ikibazo. Ubundi twavugaga yuko ikibazo kiri kubera hirya mu makaritsiye. Ndabyibuka ejo bundi rukumbaza ati se aho badakwiriye kugera n'aho bakwiriye kugera ni hehe? Ariko noneho ubu ngubu andi tuvuga ngo hari hatekanye, niho ejo habereye amabara. Urumva ko ibintu byatangiye kurenga intera, byatangiye kugera ku kindi kigero abantu batari basanzwe babimenyereyeho. Ngo cya kindi navuze mu minsi yashize nti dushobora kubona chaos total cyangwa se akaduruvayo mu mujyi wa Goma igihe ibi bintu byaba bidahagaritswe mu maguru mashya. Mu gihe ibintu byaba uretse ko mu maguru mashya, umujyi wa Goma usa nkaho ari intabwa. Impamvu tuvuga ko ari intabwa, harimo ikibazo gikomeye. Buriya kuva Goma kugera Kinshasa ahari kapitali ya DRC ni ibirometero n'indege 2600. Umunyakinshasa ntafata umunyagoma yuko ari umukongomani. Bose buriya bafata ngo ni abanyarwanda cyangwa ni abaswayiri. Kumva rero yuko Goma iri kuberamo amadesordre ntacyo bibwiye abanyakinshasa. Kandi nubwo ubona abayobozi mu by'ukuri ba Kongo bicara bakavuga ngo uburasirazuba bwa Repubulika ya na Demokarasi ya Kongo, uburasirazuba. Ariko iyo wicaye neza ukareba usanga ba bayobozi arimo abajenerali, arimo abaminisitiri, arimo abadepite, arimo abawuditeri, arimo bandi, nibo banyiri ya mitwe y'abazalendo. Akawa mugani w'ikinyarwanda uvuga ngo umusonga wundi ntukubuza gusinzira. Umuntu wicaye Kinshasa, umuntu uryamye Kinshasa adafite bene wabo mu burasirazuba bwa Kongo, uretse kumva gusa ngo ni igihugu kimwe, ariko biragoye ko yakumva uburemere bw'ibibera hano mu burasirazuba bw'iki gihugu. Noneho ariko abenshi muri abo bayobozi, abenshi mu bavuga ngo bagiye guharanira gufasha abakongomani bo mu burasirazuba kwigobotora uwo mutekano muke n'ibindi, bagirayo nabo bagakora nk'iby'abandi bakoze kubera inyungu zabo. Ubundi hari abantu bamwe bajya bavuga ngo amabuye y'agaciro ya Kongo, ubutunzi bwa Kongo busa naho bwabereye umuvumo igihugu. Kugeza naho abanyagihugu ubwabo bagakwiriye gufasha abaturage, nabo bagera akavuga ati akabalansa agashyira ku munzani akavuga ati ari ukugira ngo nubahirize ibyo nemereye abaturage, ari no kugira ngo nikungahaze muri iki gihe cy'imyaka runaka ngiye kumara ku butegetsi. Nkore iki? Noneho inda igasumba ibikorwa ibikorwa. So ari kintu uvuze, bari abanyarwanda bari bazi ubwenge cyane, bagiye baca imigani. Buri ushobora guhuha muziko
ujundetse ikintu oya ari muri muri wa uzimye urumva ugera hariya agera hariya agiye kugera gute agera hariya agiye kuba yagira icyakora kugira ngo atabare bari abaturage bo mu burasirazuba bwa Repubulika na Demokarasi ya Kongo yahagera agakubita ijisho yareba dirizikorerwayo agahitavuga atabwo nanjye andahakirira so ugasanga ibintu bigise gute ugasanga ibintu birapfuye umujyi wa Goma rero nawo nuko bimeze ya ntabwo byoroshye urimo imiryango mpuzamahanga reka duhere kuri UN harimo Monisco nubwo Monisco yenda kuzahava nabyo bigateza impungenge ngo nihava akaduruvayo ko bayirukana yongera ko bayirukana abaturage bazaba bande ko bayirukana sometimes afite ikintu kiriho harimo SADC harimo Monisco harimo abacancuro babaye batatu harimo abazarendu bane FDLR batanu FRDC batandatu tekeze imitwe yose ya gisirikare kandi wazarendo ikusanyije imitwe myinshi cyane harimo APCRS harimo Nyatura harimo Pareco harimo CMC nawo harimo nk'imitwe ka magana so ikintu kiriho rero umujyi wa Goma urasumbirijwe ariko ubwo ntabwo twabisanisha na ya mvugo y'abanyarwanda ngo uburo bwinshi ntiburyoshye umusururu niko bavuga cyangwa se kwa kundi ingabo ziba nyinshi ariko ntizitanga umusaruro abantu baba benshi ariko coordination y'aba bantu management y'aba bantu bashobora kuba harimo ikibazo kubera ko suko wenda babuze ibikoresho none se FRDC buze ibikoresho igisigaye cya munane muri Afurika SADC bafite abasirikare b'indwanyi bakoze imyitozo ushobora gusanga Afurika yepfo iri mu bisirikare bitatu bikomeye muri Afurika izo nyeshyamba aho hantu hose zirahazi aho barwanira barahazi ariko se ninde uri bubahuze ninde uri bubahe icyo gukora ikindi bahuje umutima intego zabo ni zimwe buriya turebye twasanga intego za Bazalendo zihuje n'iza FRDC ingabo z'igihugu zihuje ni SADC cyangwa harimo abantu bamwe bacengana kubera inyungu zabo bwite gushaka kurya kuri uwo mugati gushaka kurya kuri uwo mugati kuri na komande iragoye boni buriya umuzalendo ku rundi ruhande simutumye kujya kwica abaturage no kubambura ibyabo ariko nanone ku rundi ruhande ntahembwa nta nimero bateriki iragira urumva hari ubwo wamuteruye akamuzana asa n'amushumurije amushumurije abaturage yego kora ibyo ushaka usibye umuzarendu n'umusirikari wa leta niba ahembwa amadolari ijana amugeraho ni nka 40 corruption yego ruswa yego harya uwo muntu azabaho ate umwohereje mu mujyi nkuri ya Goma umujyi uri encerclé n'abarwanyi bari mu 23 umujyi wagoswe harya ubwo hari arimo imbere dukurikije ubuzima bw'uyu munsi ukuntu buhenze ibihumbi 40 by'amafaranga y'u Rwanda amadolari 40 y'amanyekongo ayo mafaranga yamumaririye harya ubundi uwo musirikare wakoze dega aho mu birere yarangiye gusahura ya nibyo yaragiye ni kwa kundi aricyo twita muri Kongo aricyo bita utusoko utusoko ni ngo ni abantu bishyira hamwe cyangwa se bagashaka agaseta buri wese akazana utunyanya uduki noneho we yaje aravuga ati muri ama mafaranga atarekareka urabizi ba hari abantu kuri iyi si bemereye uko baba bari aho ngaho bavuga bati uje gukora icyanga babaye ibyiye babakarani n'iki byose umwe aravuga ati ako se ubundi mwabaye mute uri kuza guhohotera abaturage kubera iki pa iryambira bararirije undi aravuga ati kucyura shure pa wa kabiri ukico barabishe bamwitaga Zobi wa mbere bishe
zombi zo barapfuye wowe uvuze ngo zombi arapfuye pa batatu arongera undi ari ati ati none ibintu birakomeye pa bane eh batangira guhumuka ibintu birakomeye baturage bafite imbunda hariya numiwe hari winyabije mu nzu nabazana gakoresho iki cyose wabonye uko bari bakibaruye namubonaga rwose agenda adandagira nabona noneho ariko bari abasirikare baje gutabara bamutwarane bambaye bumvise amasasu ibande ni abahibu nabaye special force bumvise amasasu amaze kubashobora se ku bazashobora abantu bitwara gutya ngo byavamo bamaze kumva amasasu ari kuri joli bose nabo baraza buriya muri Congo iyo bumvise amasasu hano hamwe ari nabyo byabaye ejo bundi mu ijoro abantu bafite ubwoba nabwo hano muri niba ari Bukumu nabwo umusirikare yaraje kwambura umuntu cyagiye ngo dutelefone aje gutwara utwo dutelefone arangije amurwanyije bashwanye umuntu ariruka atangira kurasa bari bari ruhanda ngo barapfa ijoro rimwe ejo bundi bukeje saa saba noneho ni ukuvuga ngo iyo umwe arashe abandi nuririya hirya ahita abyumva akarasa nuririya akarasa ntabangaba bari hano mu mupakani wacu nibyo Rufredi yari ari kumva ateye karabaye ati ngiye guhunga niba ari kwikorera akamatera agahita ayerekeza he ntabwo mbizi uza ahantu ibi bintu byerekeza bigiye kuzageraho mu mujyi wa Goma umuturage azajya abona umuntu wese witwaje imbunda akamuhunga cyane akamugendera kure cyane ku buryo umusirikare azajya yinjira ahantu ufite utwo agacaho wabonye ko niba witegereje neza ya video abaturage bashatse kujya kwihorera nubwo hari abasirikare n'abapolisi birangije bari abasirikare aravuga ati rero aha ngaha dushobora kuhagwa kuko uwabaruye uriya natwe yatubarura kandi nta kimuranga ntituzi ngo ari hehe intwaro zingana iki ubwo batangiye kurasa hejuru wabonye ukuntu bose buri wese kibuno mpamaguru bahita biruka so nubwo ngo ku bantu bagenda mu mujyi wa Goma harimo risiki yo kugera gute yo kuba bahaburira ubuzima cyangwa bakakura ubumuga budakira birasaba kwitonda no kwitwararika yego ari nayo mpamvu tubwira abantu ariko abantu bakwiye kugendera kuri wa mugani umuntu wese ufite imbunda Marisha uri Goma ukabona umu FARDC aza akwengera afite imbunda wagiramo iki nakwiruka watangira kugenda gahoro gaho sibye numwe yana ngombwa ukiruka sibye numwe FARDC yewe niyo mbonye umusirikare wari wese w'igihugu runaka kabona afite imbunda amakenga atangira kuza hari nacyo mbwira abaturage hari nta control ntuzibeshye ujye guhangana n'umuntu ufite iki intwaro cyangwa ngo uzane umutwe ufunze yego kuko n'umuswahili yagize gutya ahita asira si ibyishimo siraha ntabwo ari iraha so kubona umuntu utwaye imodoka umupolisi arakwandikiye cyangwa arakuvugishije ufunguye umuryango ugiye guhangana nawe ufata mu mashati arakubarura oya uretse no guhangana nawe hari n'ukuntu uzana ikiburi ngo njyewe njye nta makosa ndimo cyangwa se kari agakoresho uzareba iyo kavuze n'uruhinja n'uruhinja rutangira gukwepa ibyo rero binajyanye n'uko ku munsi w'ejo ingabo za FARDC zasubiranyemo na Wazalendo hapfa abagera kuri bane ku gicamunsi cyo ku munsi w'ejo rero barwaniye mu gace ka Rubaya urumva kugusubiranamo kwa FARDC na Wazalendo rero kwahitanye ubuzima bw'abantu bane abagera kuri batandatu barakomereka Rubaya nta gitangaza kirimo kuko Rubaya ni muri territoire ya Masisi Rubaya igwiriyemo amabuye y'agaciro yego ya mangano na corta ariko cyane cyane mangano nubwo ngo hariya hari ikintu bita niba nakita umujyi ukomeye urimo ubucuruzi bwose nubwo ngo rero hari ubundi ni hafi yawe mu Venturuiri hari abasirikari ba leta bashyize nabo Burundi ari Bazalendo urumva ya mitwe yose irahari noneho bafite byinshi bapfa bafite byinshi bapfa ariko n'ubusanzwe ngo basanzwe bapfa ibintu bitandukanye birimo
kutumvikana uburyo bagabura ibyo basahuye. Kumvikana biragoye. Kuko gusahura amabuye y'agaciro kuko mu minsi ishize ni nabwo abantu batuye bambwiraga bati turarembye mubwire muveturize turokore tangije ndababwira ati kambahereze nimero ya fande wiri urumva ndiye muvugizi wa muveturuwa bamuhamagare abarokore arebe uburyo bajya kubarokora hari ahantu urebye nta buyobozi buhamye buhari ntabwo ubwo rero kuvuga ngo bashwana barwana bagira gute ibyo ntago byabura kuko si ubwa mbere iyi ngiyi ibaye nk'icura 20 na hari ahantu habera imirwano hagati y'abazalendo n'iki n'ingabo za leta kandi na mbere hose batarazana abazalendo hahoraga amahane bitewe n'ari amabuye y'agaciro ese ubundi buriya Tshisekedi perezida wa Congo aramutse agize n'amahirwe y'intambara ikarangira aba bantu bose iyi mitwe yose iri muri Congo yayikurayo ihurizo yabasha kubakura mu burasirazuba bwa Congo buri wese amusubiza aho agomba kujya iryo ni ihurizo ni uburyo ucangura FRDC wazalendo niba ubinjiza mu gisirikare Sadeki gatahi gasubira iwabo FDR ukagenda uziko byamaze kuba ikibazo gikomeye cyane iryo ni ihurizo gishobora no kumara imyaka n'ijana irenga niba ari ikintu kibangamiye abaturage kuri uyu munsi ni umuzalendo buriya hari umunyarwenya ari ndetse n'umuzalendo n'abari abantu niba ari Sadeke n'imiryango mpuzamahanga n'abandi nubwo baza bitwikiriye umutaka wo gufasha nabo bakeneye kuri ziriya nyungu cyane kandi benshi barungukira mu gutuma intambara itinda kurangira yego niba ari ikintu kigoye abaturage hariya ni ikintu bita umuzalendo kandi umuzalendo yahawe intebe ntiwayimukuraho urumva intebe yahawe rero ni intebe niba nayita ngo bicariye umuriro kuko nabo ubwabo bazamarana iyo bapfuye akantu gatoya baricana bakarwana impundura so ku kintu kijyanye n'abazalendo leta ya Congo kukimanajinga byarayigoye n'ubu bikiyigora nkeka ko hari na bamwe muri iki gihe bashobora kuba bicara bakicuza impamvu bakoze kiriya kintu ntabwo byoroshye hagati aho mu yandi makuru ambasadrice w'Ububiligi muri Congo arasaba Congo ngo gukomeza kurega u Rwanda mu rukiko mpuzamahanga mpanabyaha kongera kurega niba ari ubugira gatatu niba ari ubugira kabiri ngo akomeza gutunga agatoki u Rwanda ariko buriya ntabwo kwaba ari ugushimashima Congo ahereka ko yifatanyije nayo kuko Congo si ubwa mbere irega u Rwanda muri ba rukiko mpuzamahanga mpanabyaha ati mukomerezaho biriya byose n'u Rwanda na biriya n'u Rwanda kandi u Rwanda rwo rukerekana ko Congo ahubwo ikwiye kwitekerezaho ngo twebwe turakora iki nk'igihugu dukemurira ibibazo iwacu buriya ni ukuyobya uburari impamvu uvuga ko ari ukuyobya uburari buriya ibi bibazo byose biri muri aka karere yaba u Rwanda yaba Burundi yaba Congo byose bikomoka ku Babiligi n'amacakubiri hagati y'abahutu n'abatutsi yego bajya bavuga ngo afitanye isano n'amacakubiri yari hagati y'abawalo n'abaki bafite amoko abiri nayo atumvikana ari nayo mpamvu bagira umwami ntibagire perezida urumva rero ni ukuyobya uburari kuyobya uburari gute bateje ibibazo muri aka karere ahubwo bo ni nabo bakagombye gusobanura ibi kuko imipaka ijya gukatwa Ububiligi nibwo bwari bukoronije iki Congo ubwo bwahise bukoroniza Congo Ubudage buva mu Rwanda n'Uburundi Ububiligi burakaba bivuga ngo amabi yose yagiye n'abaflama yes amabi yose yagiye aba muri aka gace ni Ababiligi numvise ko hari ibice bimwe na bimwe by'umurage w'umuryango wa Leopold wari umwami w'Ububiligi uzwi uyu munsi
hari imitungo kongi idafitiye uburenganzira kubera ababirigi ubundi ngo yafataga Kongo nk'akarima ke kiwe umurage we ni umurage we urumva kwa kuno umubyeyi bamuraga araga umwana yego aha ni ubutaka bwawe ngomba gukora ibyo ushaka so nivuga ngo ni ishyamba ry'ibirunga ibi bya parike ababizi baraza kuza ariko ngewe uburyo babimbwiye bambwiye ko Kongo idafite uburenganzira kuri izi parike amafaranga ajya mu isanduku ya Kongo ni 20% 80% akajya mu Bubiligi kubera ko ngo ni umutungo kamere bwite wa Leopold II umuntu yicaye iburayi arashushanya ati aha nahanje ahashakira n'ibyangombwa umve ko Kongo yagowe none Roxane de Bildering nawe ati rwose kibazo n'u Rwanda mwongere murega u Rwanda yes mukomeze noneho numva ngo higeze kuza umushinga wa peteroli bavuga ko muri ibirunga harimo peteroli bareba Kabila niwe wari umuyobozi wa Kongo arangije apanga uburyo yagira gute bakwexploiteri ya peteroli arangije i Bruxelles baramubwira ati no takurosinga abo ntabo bashobora bafitiye n'ubwo uri perezida wa Kongo urumva umva ikibazo gihari mbese ni titre de propriete Kongo iracyafa Kongo ntabwo namahanga ayumva nk'igihugu kiri souverain gikwiye kwigenga noneho n'ikibabaje n'abakongomani ntibafite capacité yo kugifata mu maboko ngo bakigire uko kigomba kugira reka twigire muri update icyo usabwa no gukora subscribe ugakora share ugakora na like kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu bya buri munsi mbere ko tujya muri update reka twamamaze tureka tubabwire tuti mugane ivuriro Prime Herbal Clinic ahasigaye urasanga imiti ishobora kukuvura uburwayi urwaye Prime Herbal Clinic iherereye mu mujyi wa Rubavu ku muhanda wa Bito wa Madepo ni mu makoro hariye yes ni kuri arete yuriya uriya muhanda ugira arete imwe ubana ugeze sansenic yego muganga rero Damas akaba akubwira ati dukomeze kugira ubuzima bwiza buzira uburwayi dukoresha imiti ya kizungu ikomoka ku bimera byo muri Asia Malaysia ni ku mugabane wa Asia mu bihugu bya Malaysia China India Philippines na handi iyi miti ivura indwara zose indwara z'imyororokere ku bagabo n'abagore prostate gucika intege mu gihe cy'akabariro kutabyara infection diabete umuvuduko imitsi umutwe umwijima impyiko igifu umugongo amibe n'ibindi ukeneye ibindi bisobanuro wahamagara kuri 0788 995 576 ukeneye imiti aho yaba ari hose ku isi imugeraho kuko bakoresha DHL Express ni posta asigaye rwose waba uri mu Bufaransa waba uri mu Budage waba uri muri Norvège umuntu kugeraho nta kibazo ari nako twegera urubuga rwitwa remittance.com aho rwose ushobora kugira gute ushobora kugura umuriro wibereye hanze y'igihugu cy'u Rwanda ugurira uri mu Rwanda ushobora kugura umuriro w'amashanyarazi ukoresheje Visa card cyangwa Smart card aho waba uri hose ushobora kugura abonema StarTime ushobora kugura ikarita yo guhamagara ya MTN ushobora nanone kwishyura imisoro n'amahoro ukoresheje remittance.com kugira ngo umenye n'uko ikora urareba ahari nimero za telefone kuri cano yacu hasi yayo urahasanga link uhita ukirikamo urahita umenya uburyo ikora boni twakwinjira muri update n'ayo makuru rero mashya avugwa ku murongo w'urugamba buriya twabanje mu mujyi wa Goma nayo buriya abari update ku murongo w'urugamba kugeza amagingo yangaya tubara territoire eshatu zifitwe n'abarwanyi ba M23 iyo ugiye harimo ibice bifitwe n'abarwanyi ba M23 atagira unyumva nabi yuko zose bazifite oya cyakora nkangira gongo yo hafi ya yose barayifite na Rucuru
ariko Masisi yo bayigabanye na FRDC. Ku ruhande rwa FRDC rero aho bari sake uretse babaza rero twavugaga n'ubundi bajya gutya bakiyongoza bakavuga ati twa tujya kurwana FRDC urugamba rwarabananiye. Bagera imbere bakarasa bakarasa bahangana nayo 23 bakagaruka biruka. Urumva utwo dusasu twe tujya tubura hariya mu isake. Noneho ukagera nawe bitaza shasha hafi ya za Minova. Baturuka Minova bakaza iyo bamaze wenda ko kwinywera ka Kanyanga maze mbona 23 iri kwamagana Kanyanga muri mu bice iyobora wenda na buriya kunkuru umugi muri Kongo nta cyaha kirimo na Kanyanga yaba umusirikare yaba umusivili nta cyaha kirimo iyo bamaze rero kugakozaho ako ku mugongo w'ingona aho ngaho niho ubona abantu bafashe imyanzuro karakongoza utu dusasu twato na hato si urugamba bavuga ari umukomakomeye oya utu twato na hato two turahaba ariko utavuga ngo ni urugamba rwo kwa divasing urugamba rukazi noneho ahubwo ahantu bita hafi kugatama kubahazi ni muri teritwari ya Masisi mu bice byerekera za Matanda hejuru ya za Matanda niho nyatura zaje zishimuta abagabo babiri undi ziramwica ni hamwe n'igikuyu urakize naho baragira inka patirage cyangwa sinanga bazita inzuri uruguri hamwe no kwa General Gahizi babazizaga birabye ubwoko se kugeza amakingo ntago ndamenya niba ari ubwoko gusaba abashimutse babiri barabatwara undi umwe baramwica muri iri joro ryakeye nicyo ngicyo cyabaye aho ngaho ariko ahandi hose ibintu ni munange bimeze neza ariko rimwe na rimwe hari igihe abantu bavuga bati iyo ibintu bituje cyane hari ikiba kiri gutegurwa mu minsi yashize wanatubwiye ati mu minsi iri imbere mushobora kumva imirwano ikarishye uku gutuza ku mirongo y'urugamba guhisha iki ya nibyo bose amakuru dukura hariya nubwo ngo bose bameze gutya baryamiye amajanja so haba ku ruhande rwa M23 haba ku ruhande rwa FRDC nubwo ngo bose bamaze icyumweru kirenga bari mu myiteguro karahabutaka FRDC iravuga iti twebwe turimo turategura igitero noneho M23 mwagiye mutwita ibigwari muvuga ngo mudukura ahantu hose mutwirukankana ahubwo twe tujye kubakura ahantu muri kuko twagaruje izindi drone urumva bazita ni CH4 CH4 yego nubwo ngo dufite indege imwe yarangiritse indi iraraswa hasigaye imwe ya sukoyi iyo nayo yaje ubu noneho tumaze iminsi duhabwa imyitozo Sadeki imaze iminsi bahereza imyitozo yo kurasa yo kuringa kumasha kurwanira mu ishyamba n'imyitwarire yo kurwana na resistance imyitozo yose tumaze kuyibona Sadek yaje gutoza cyangwa nawe yaje kwa iki Sadek yahisemo kwitoreza da reka tubatoze mugende mu Rwanda kumbona bagiye kuba nka Monisco kumbona Sadek ahubwo yo iri hanyuma ya Monisco kumbona igiye kwituriza ikaba twaje kugarura amahoro iri hanyuma ya Monisco uretse kuba bavuga bati gahunda yacu iri offensive tugomba kurwana ariko kuki batangiye kujya mu bintu byo gutoza basanze amazi atari yaya urumva ubwo rero ubungubu bamaze kubona imyitozo isaha n'isaha rwose shobora kugira gute ubukambikana ubwo ku ruhande rwa M23 nabo avuga ati uwagutsinze ntaho yagiye ikindi ariko tumaze iminsi dupanga tureba imisozi dushobora kongera gufata nimwibeshya mukadutera cyangwa se dupanga uburyo natwe twabatera tukabakuraho muri naho muri tukahabakura urumva ko imigabo n'imigambi ku mpande zombi imeze nabi indege zimaze iminsi zirunda ibikoresho buriya duhagaze aha ngaha itumenya ati iriya ni iy'abagenzi
iriya itwaye ibikoresho bya gisirikare buriya indege iremerewe boni ayibona kizuru kiba kireba hejuru ubona ko kiremerewe niyo kiguye urabyumva waruzi yuko indege imodoka iremereye yigenda igira yizamuka bitubyumva no n'imigendere yayo itubibona n'indege rero nayo nuko yayandi y'amabara ya gisirikare urumva amazi iminsi agwa ibintu n'iki byose so muri iyi minsi rero bamaze iminsi barunda ibikoresho n'aba expert ba gisirikare bamaze iminsi baza baza kwiga ari aba expert bamaze iminsi baza baza kwiga uburyo kuko buriya SADC isa nkaho yananiwe FARDC nayo yaricaye iravuga iti aho batugejeje kugira ngo tukure mu vetora muri ya misozi biragoye cyane biri kutugora ariya bizasaba abahanga mu gushushanya urugamba ariko hazemo no kwitangira igihugu nk'uko babivuga abakongomani aba FARDC niba koko bavuga ko ubwo buryo ari bwo barengeramo igihugu cyabo urumva ega burya bisaba no kumena amaraso rimwe na rimwe yego guhunga akaba opsiyo idashoboka ariko iyo umuntu agitekereza ko afite amahirwe yo kwiruka yo gukuramo umwenda akambara wa gisivi biba bitoroshye urumva rero bamaze iminsi bicara bazanye aba expert iyo ndege ra ubuzi bw'indege ihita itambuka ijwi ko wagira ngo ni rya sukoye kandi nzi ko nta hantu hari imirwano waryumvise niyo kuko uburyo iguye igahita niyo ikigwa hasi mu isegonda rimwe iyi situza niyo ni kuri igwa iyo ari sukoye ariko iryo jwi narifashe cya gihe sukoye ica hano mu kirere cy'u Rwanda ibana nibwo iryo jwi narifashe sigaye ndyumva gake ubundi ku niyigwa izindi ziragwa zikakomeza kumvira ariko iyo iragwa mu munota umwe wa ni gutyo igwa niyo urumva rero hirya no hino ibintu bimeze neza ariko harimo kwitegura intambara bitewe n'amayesinya tugenda tureba n'aka gahenge kamaze iminsi so ni gutyo bimeze ku murongo w'urugamba hanyuma rero AFC nayo ikomeje kwinjirwamo n'abantu benshi batandukanye baba abakadire bo muri IDPS ya Felix Tshisekedi n'abandi batandukanye bakomeje kwiyunga kuri AFC banifatanya na M23 muri gahunda zayo Ange Chidimba Kalonji coordinateur wa organisation leadership de la diaspora congolaise en Europe rumva bingu yakari umwe muri bo monsieur André Irunga Kalonzo umwe mu bashinze IDPS ya Tshisekedi nawe tayari yamaze kubiyungaho yageze kwa Corneille Nanga narindi kubona Bertrand Bisimo abakira harimo ngo niwakinnye muri TP Mazembe uyu nyine niwakinnye muri TP Mazembe witwa André Irunga Kalonzo hakaba n'undi witwa Kahebe Gwershom wabaye umukandida wiyamamarizaga kuba depite muri Beni nawe nabonaga abakongomani bavuga ngo waratsinzwe niyo mpamvu ngo wagiye muri AFC abantu bakomeje kwiyunga kuri AFC mu gihe kandi ku butegetsi bwa ku ruhande rwa guverinoma nabo bakomeje kwiyambaza abakuriye imitwe ikunze kurwanya mu bwoko bw'abatutsi n'abahema ejo bundi ndabona Jean-Pierre Bemba yarakiriye abakuriye imitwe n'ubundi ni y'abazalendo nabona bambaye amakoti hano bari imbere ye sinzi ibintu bari gusinyira imihigo imigabo n'imigambi y'ibyo bagiye gukora tubaze bitse ndo tunabigarukaho tunabivuga batumijwe ikinshasa bajya gusinya imihigo y'uburyo bagiye ni nayo mpamvu turi kukubwira ngo intambara igiye kongera kubura noneho ahubwo ishobora kuba irenze y'ubushize urumva yuko uko babatumiza icyo cyasa
bakajya gusinya imigabo n'imigambi ni nako AFC nayo iri kunguka abantu kandi bakomeye. Ejo bundi twabonye igikundi kinini cy'abantu 8,000 y'abanyekongo batandukanye, arabavuye muri Amerika, arabavuye i Burayi, arabavuye Kinshasa, arabavuye Lubumbashi, arabavuye bari mu rugendo abonaga Corneille nanga imbere ntama rwose ako buriya uziko tuzakora documentaire iriya nama nanjye kuko iyi ntama harimo ibanga reba igihe cya RPF mu shyamba bari bafite iriya ntama yari ifitwe na barankosoye ngo ntabwo ari majoro ni Colonel Kayitare niwe wari nyirayo igihe cya Lorankunda muri CNDP iriya ntama yari ayifite none hari undi mukoloneli wo muri M23 niwe nyiri iriya ntama nibagiwe izina rye urumva ubwo iriya ntama rero ishobora kuba ifite amateka, hari umuntu wambwiye ngo ari kuyandikaho igitabo ndamwegera mpereza amateka y'intama buriya ngo ni intama ishobora kumenya paratuni yayo ikamenya section yayo ikamenya na kompanyi yayo na patayo yayo ntishobora kujya mu yindi patayo cyangwa ijye mu yindi section ahubwo iguma ahandi bakora parade nayo ikagumaho ikagira noneho n'umurongo igenderaho uri ubuzima bw'intama nabukunze cyane yabitangaje so mu gihe Kinshasa irimo bose bari kwiramforusa yego bari kwiyubaka ku mpande zombi rero biraza gukomera ariko AFC ikomeje kuganwa n'abantu batandukanye ejo bundi nari ndi no kubona bavuga bati mureke kutwita inyeshyamba twebwe turaba revolutionnaire turabagamije impinduramatwara twajya no mu zindi nkuru yes nuko bimeze rero ni inkuru zitandukanye zikomeza kugenda zivugwa abari mu nkambi zitandukanye nabo bakomeje gupfa umusubirizo kubera imibereho mibi no kutabona imiti ikibazo gikomeye mu nkambi ya Kanyabayonga hamaze gupfa abantu 18 mu gihe kitarenze iminsi 40 urumva kubera indwara zitandukanye ndabona witwa Richard Kalume umwe mu bahagarariye iyo nkambi avuga ati leta ntigira ikikora niba se idashoboye gucungira abantu umutekano ntigira ikikora bari mu nkambi byibura babona imiti biragoye urumva ukuntu bigoye muri ya inkambi z'imbere mu gihugu ntabwo zirebwa na HCR bizi nkaho inkambi zose muri Congo ntabwo zirebwa na HCR kubera iki kandi yagakwiriye kuba oya keretse iyo wasohotse igihugu wagiye hanze yacyo ntabyo wari uzi natwe twigeze kujyayo impaka abantu bahita babimbwira rero nuvuga ngo hari imiryango mpuzamahanga ishobora kuba yabafasha ariko HCR yo ntigirebaho inkambi yo mu gihugu ntigirebaho ni inshingano za leta n'indi miryango mpuzamahanga ukuyemo iki HCR none ibaze guhungira mu gihugu ukimuka ariko naho bagushyiriye inkambi ukahapfira ni ikibazo kumva atari ikibazo gikomeye kuko iyo urebye ikibazo gihari muri iki gihe inkambi zo muri Congo zisa nk'aho zafashwe bugwate ejo bundi umuntu urimo yabuze arambwira ati nyamara ujya gusohoka ahangaha bamenye ko usohotse kugiye wenda utazagaruka muri iyo nkambi bagahita bakwica kuvuga ngo urikorera hari abarira mu kuba impunzi ziraho yego bifuza ko abantu bagumaho harimo n'ikindi no kuba urabona gufata inkambi akajya kwishyira mu marembo ya Goma Kanyarucinya za Burengo n'iki ngo ni ukugira ngo batangire mu 23 ejo nijya kwinjira mu mujyi wa Goma bashobora gufata amabombe bakajugunyamo bamara kujugunyamo bakavuga bati mwabibonye bari kwica abasivili urumva ikibazo ahantu kiri so niba ngo ntago bifuza ko izo nkambi zagira gute yuko izo nkambi zavaho cyangwa se ngo bagataha wigeze wumva Kanyarucinya bitewe n'amasasu yahabaga ya buri gihe bari kuvuga bati n'ubundi ntacyo twahunze n'ubundi amasasu ahangaha aruzuye n'iki byose tugiye kwitahira cyageze arabwa ati agira uwibeshye byoroshye kabisa
ntabwo byoroshye pe igire mu nkuru zisanzwe yes hari amakuru atandukanye akomeje kugenda avugwa akomeje kugarukwa ku matora ateganyijwe mu Rwanda muri uyu mwaka naze mbona w'igihugu naze mbonamo umukandida umukandida niba ari wo muri Nyabihu Nijendahe nayibonye sinzi ejo nayibonye kuri YouTube nawe ngo yagiye gufata za mpapuro zo kujya gusinyisha abandi babasinyira noneho ari kuvuga ngo impamvu ngo yahisemo ngo kujya kuba umukandida ngo yigeze guhura n'akarengane ngo ni umwarimu akora mu karere ka Rubavu ako kujya karere ka Rubavu gahora akarenganya abarimu ngo niyo mpamvu ngo nje ngo ndi umuntu ushe kurwanya akarengane ni umugabo wo mu karere ka Nyabihu nahoze numva asa nk'umuntu urimo kwiyamamaza abandi manza bari basohora urutonde rw'abantu bamaze kugera oya ariko ndabona Mukabunani Mukabunani pesi imbera kuri bari bari kumubaza bati kumwatinze gutangaza niba muzitabira amatora ya perezida mukaba mutariyamamaza na rimwe nimwongera kutiyamamaza ntibizatuma abantu barushaho kubatakariza icyizere kandi muri ishyaka rivuga ko riharanira impinduka mu gihugu ngo ntacyo ngo ikintu rusange izemeza twakwiyamamaza tutakwiyamamaza nyirabunani PS mbera kuri secetse n'ibice bibirira harimo igice cya Ntaganda Bernard akabona igice cya nyirabunani ariko nyine Mukabunani niwe Mukabunani igice cya Mukabunani kiremewe kiremewe ariko bavuga yuko hari bitameze neza ariko nabo ntibaremeza niba baziyamamaza cyangwa bataziyamamaza ariko hari amashyaka yavuze yuko aziyunga kuri RPF aba ntabwo barimo oya ntabwo barabyemeza ariko na Frank Habineza ko yamaze kwemeza yuko aziyamamaza Green Party ayandi mashyaka se buriya yari yemeza yuko aziyamamaza nayahera ntayo RPF RPF nayo yamaze kwemeza umukandida RPF n'abandi bagiye bavuga ko bashyigikiye RPF umukandida wa RPF ya none se harya buriya amatora ingengabihe y'amatora yamaze gushyirwaho dusigaje amezi atatu mu kwezi kwa karindwi tariki 15 tariki 15 niba ntibeshye ya ni mu kwezi kwa karindwi tariki 15 yakanga ubundi amashyaka agomba kwiyamamaza twakagombye kuba twaramaze kuba kumenya abakandida bazatanga ubwo rero niba PS mbera kuri original amatariki ni hagati ya 14 na ku banyarwanda baba mu mahanga ahubwo 15 ni mu Rwanda aba diaspora 14 urumva rero mu gihe dusigaje amezi atagera kuri atatu abagomba kwiyamamaza bakagombye kuba baramaze kugira gute amashyaka yabo yaramaze kugira gute kubatoranya ubwo bivuze ko PS mbera kuri niba batarafata umwanzuro ubwo baziyunga kuri RPF ubwo reka dutegereze turebe ariko ndumva niyo matora y'ubushize bariyunze kuri RPF n'ubundi ariko ubundi wariyamamaza tubwira abanyarwanda mu Rwanda hari amashyaka angahe yari nayo ntazi kubikoraho hariyo bita PDI sendi irimo abayoboke ba Islamu igizwe n'abayoboke ba Islamu uretse ko na RPF ibamo abayoboke ba Islamu n'andi mashyaka akaza PSD akaza PS nako PL akaza RPF se kutayivuga RPF akaza PS mbera kuri Green Party aba yarindwi ya indi PDI oya mukabaramba ari vera ry'abamuyi PPC ni PPZ eka rumba imitwe yemewe mu Rwanda imanza nawe utayizi ujye gushaka rumba abayizi imanza ari bake ribana tuba tugomba ariko kwidokumenta rumba PSP PSP niyo ya mukabaramba ari vera Party for Solidarity and Progress
PL, PPC. PPC niyo ya Mukabara. IDPR. IDPR, PDC. PDC. Shakarani ya demokrasi uza Abanyarwanda. Na hawa yobuzi wa yosa. DGPR. Gaho. PDI. Gaho. PCR. Uzuko umuntu wese amuye ikizamini kubanga bya amashaka mu Rwanda abenshi batsindwa kuko ubwo ari amashaka azwi kuberako banyirayo badasiba kujya muki mwitangaza makuru buriya nga Frank Abineza Green Party ni wayoberwa urumva arandi yishiyo utamenya ngo ni ibiki RPF ni wayoberwa RPF PSD nayo PSD ni wayoberwa PL ni wayoberwa wenda mukabaramba niwe utuma ishaka ryo ripfa kuza urumva pese mbera kuri ariko pese mbera kuri yamenyekanye hagati bari gucikamo ibice IDPR yaya nayo PPC aya PDC aya DGPR aya PDI aya PDI ni ryarindi ryabayoboke abayisilamu numvise yuko muze kibata bari mu bantu bashinze ririya ariko yagiye muri RPF ariko ndashaka tuzakora ikiganiro na she kibata ariko tugipange twagipanga tubwire ukuntu yavuye muri PDI akajya muri RPF ariwe wayishinze murumva ko waguye ikizamini cy'amashyaka birago no kumenya ngo abayoboke ari amashyaka ari busabwe izindi mbaraga kugira ngo arusheho kwimenyekanisha ku Banyarwanda no kwerekana imigabo n'imigambi ahubwo se amashyaka buri afite abadepitera amwe muri yo buriya nashobora kuba ariho adafite abadepite tuzabikoraho isesengura neza kuko ndakeka harimo n'abanyarwanda batwumva bashobora kuba ariko bwa mbere bumvise amwe mu mazina ahangaha y'amashyaka urumva rero turi kwerekeza mu bihe by'amatora ni inkuru tuzakomeza kugenda tugarukaho byanze bikunze tureba n'andi makuru atandukanye akomeje kugenda avugwa izindi nkuru zivugwaho ni izo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi Bugesera barasaba ko ahiciwe Abatutsi hashyirwa ibimenyetso ariko wari uzi ko kugeza n'ubu hari ahantu bakibona imibiri nyuma y'iyi myaka yose yego kuko nka Gatsibo bashyinguye mu cyubahiro imibiri irenga ijana na noneho ejo nihe nanone ni Gatwaro Ruranza nabo barashyinguye Nyanza ya Butare nayo barashyinguye urumva noneho Rusizi ho hagaragaye imibiri myinshi muri wa musozi imibiri izi hamwe bakoraga amaterasi bagasanga imibiri irenga igihumbi na ndatekereza ari imibirizi n'imibirizi urumva yuko imibiri y'abazize jenoside y'abatutsi bazize jenoside 1994 ikomeje kugenda igaragara hirya no hino ariko ni nako tunabwira abantu wenda basa nk'aho babigizemo uruhare baza aho iyo mibiri iri kujya batanga amakuru kamembe bajye batanga amakuru dukwiye kuva kuri iyi page yego ikava mu nzira kuko biri no mu bintu birushaho gukomeretsa abarokotse kumva hari abantu bahisha amakuru imyaka 30 igashira nabyo ntabwo ari ibintu bikwiriye habe namba rwose hanyuma rero hari andi makuru akomeje kugenda avugwa hanze y'u Rwanda muri Tanzania umunyeshuri yiyahuye kubera gutinya ibihano bya mwarimu anyumvira nige umuntu ajya buri cyavuga rero umunyeshuri wigaga mu mwaka wa karindwi w'amashuri abanza muri Tanzania ku ishuri ribanza rya Olomitu riherereye ahitwa Chekereni mu mujyi wa Arusha witwa Yusuf Zafania w'imyaka 13 y'amavuko yiyahuye kubera gutinya ibihano bya mwarimu wa mwigishaga kibazo umuyobozi wa polisi mu ntara ya Arusha SACP Masejo Justine yavuze ko uwo mwana yiyahuye ari iwabo mu rugo akoresheje umugozi banikagaho imyenda ariko abarimu reka nze nkubwire natwe dufite abana buriya mfite nk'umwana utinya mwarimu
kuri rwa rwego kuburyo ashobora no gutsindwa amasomo. Ariko aba barimu baba barahabuye abana birenze urugero. Umwana agakwiye kuba inshuti y'umwana. Ubundi abana bose ntabwo bashabutse kimwe. Hari ubona mwarimu akagira ubwoba nk'uwo mwana mwarimu yakagombye kumugira inshuti akamumaramo bwa bwoba. Urumva? Noneho nuva ngo abana bato imitekerereze yabo ibikiri hasi. Ku buryo niyo uri umuharasinga ashobora gufata icyemezo atatekerejeho akagishyira mu bikorwa. Urumva nk'iki kintu giteye emosiyo cyagutera n'umutima mubi. Cyagutera n'umutima mubi. Ababyeyi bajya bakurikirana n'imyigire y'abana bamenye bati ese ku ishuri umwana ameze ate, ni izihe ngaruka afite, ese bitagenda ni ibihe. Buryo umubyeyi yabimenye ajya no gushaka mwarimu akamubwira ati ariko umwana yarambwiye ko mwarimu yuko agutinya. Jya ugerageza wenda umwiyegereze. Ako kantu ko kafasha buryo. Ya, kafasha. Aho hari ku muryango naho bwiza iti. Ariko, boni, hano hari inkuru ikomeye. Ibuka yasabye Anthony Blinken kuvuguruza imvugo ipfobya jenoside yakomerekeje abarokotse. Imvugo iriya yavuze mu bihe mu cyumweru cy'icyunamo. Turi gusoza hafi gusoza icyumweru cy'icyunamo. Uyu ntabyo azakora. Anthony Blinken nyine kubimusaba nibyo no kwerekana ko ariko sinzi ko yabikora. Banamwandikiye n'ibaruwa. Ariko baba bagomba kubimusaba cyane kugira ngo abone ko hari abantu badashobora kubyemera. Uriya mugabo ni n'umugabo mubi ushobora kuba arya na ruswa cyane kandi bizagaragara, ntuzabibona. Kuko uburyo namubonye mu kibazo cya Congo ntabwo abyitwayemo neza. Ntabwo yabyitwayemo neza. Ni umuntu usa nk'uhengamira ku ruhande rumwe adashaka kugira ngo abalansinge ikibazo. Kandi muri ikibabaje ngo akomoka mu bajuwife inkomoko ye, ntabwo ariwe wakagombye gukora ibintu nk'ibi ngibi. Ibintu bya jenoside bifite ubumenyi. Yego. Bene wabo niba barahuye n'icyo kibazo ntabwo ariwe wagakwiriye cyane kabisa. Hanyuma ndabona Bwiza yanditse ku bijyanye ngo n'irengero rya kontineri z'imihoro Uburundi bwaguze mu Bushinwa. Hazo by'imipango. Ye, narabibonye. Mu Burundi. Ntihabwa ararengeye muri Tanzania. Si muri Tanzania ara? Mu ntangiriro z'uku kwezi nibwo ikinyamakuru Romanda cy'i Burundi cyanditse ko leta y'iki gihugu imaze igihe yaratumije kontineri enye z'imihoro mu Bushinwa, ndetse ko ikimara kugera mu Burundi yahise ihabwa imbonerakure. Urubyiruko rw'ishyaka CNDD-FDD ruri ku butegetsi. Imbonerakure rero zaganiriye na Romanda zasobanuye ko zabwiwe ko iyo mipanga ari iyo kurwanya abanzi b'u Burundi bamaze kuba benshi muri iyi minsi. Urumva ukuntu ibintu bihembera, urumva ibintu bihembera urwango bishobora gutuma akarere kagwa mu kangaratete. Nanone narenze ko iyo operasiyo tuza kuza kuyigarukaho mu kiganiro cya kabiri. Reka wenda tuze no kuyigarukaho. Umva nkubwire. Iriya mipanga ifite urugendo rurerure buriya kuva Bujumbura ikagera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Byari ubizi? Ni irengero ryayo. Irengero ryayo riri hehe? Irengero ryayo rivugwa ko ariyo kujya kwica Abatutsi. Urumva uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Kuko ni operasiyo ndende n'abantu baza kubyumva turaza kuyigarukaho. Hari yagomba gusigara i Burundi, igomba kwica abadahuje imyumvire na CNDD-FDD, ariko indi kambuka hehe? Muri Congo. N'ubu ngubu training irimo irakorwa muri Sud Kivu, ariko muri teritwari ya Kalehe mu burengerazuba bwa teritwari ya Masisi cyangwa se Kivu y'Amajyaruguru. Ewana, abasenga dusenge kuko ari abantu bifuza ko amaraso yongera kumeneka muri aka karere, kandi rwose never again. Ntabwo ibintu bikwiye kongera, nta n'umuntu n'umwe ukwiriye kubyemera. Biragoye. Biragoye. Twasoza ariko. Ya, twasoza. Kadusoze rero tubashimira cyane mwese mwari mudukurikiye, tubararikira n'ibindi biganiro bitandukanye.
tubifuriza guhaha mu karonka, tubifuriza umugisha muri byose. Wakoze cyane Patrick. Mwakoze cyane nawe, ariko badwe na subscribe da. Subscribe na share. Na share byose. Ariko tunabararikira ikiganiro intashyo. Kimeze gute rero? Turashaka twaje gusanga ibi bihugu byo muri aka karere bifite abantu benshi baba hirya no hino ku isi, aba diaspora n'iki byose. Tuza gusanga rero tukwiriye kujya tuvuga amateka y'ahantu n'udukoryo twaho n'iki byose. Ubwo Samu niba ari bunza n'iri byo mu burasirazuba abishakishe, urumva. Ubwo natwe turareba iyo twavukiye iyo hirya suraza. Ndahumva nta kuvuga ngo ku mpombo umuco wabo ni uwuhe? Se dukunda isambaza, dukunda iki? Wasanga tunaziroba ntituzirye. So ni intashyo kandi ni ikiganiro kizakiba live. Imbonankubone ako kanya, ku buryo utanga igitekerezo cyawe ako kanya tugahita tugisoma. Ariko nanone hakazamo iki? Ese icyifuzo cyawe ku mutekano wo mu karere ni iki? Ibyo se tuzagenda tubireba. Reka tubashimire cyane rero, mwakoze cyane. Imana.